Muri iyi video tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kubona ibisabwa kugira ngo ukore monetization ya YouTube channel yawe, aho ushobora kubona umubare w'abasubscribers umaze kugeraho ndetse n'amasaha bamaze kureba kuri YouTube channel yawe. Injira muri browser ukoresha ujya kuri interineti. Urabona ko maze kwandikamo urubuga rwa YouTube. Ndakanda kuri search ninjire kuri YouTube. Ngira ngo video urabona uburyo ki zigaragara. Turi muri format ya telefone. Hariya hari ifoto ya Google account yawe, urahakanda. Kanda kuri sign in, hanyuma ahangaha urashyiramo email yawe, numara kuyishyiramo ukande next, hanyuma ukurikizeho password, numara gushyiraho password nabwo ukande next, uhite ujya kuri YouTube. Twinjiye kuri YouTube channel yawe. Ngira ngo urabona ifoto kuri profile yawe cyangwa se inyuguti itangira YouTube channel yawe. Turakanda hano ku tudomo dutatu twemeze desktop site. Kanda kuri desktop site. Nyuma yo kwemeza desktop site, urabona ko uburyo amavideo agaragara ni nk'uko agaragara kuri computer. Kugira ngo ubone ibyo usabwa ngo ukore monetization, kanda hano ku ifoto iranga channel yawe cyangwa se inyuguti itangira channel yawe. Kanda kuri iyo channel. Kanda kuri customize channel. Niba utabona handitse monetization, kugira ngo ubone ijambo monetization, kanda hariya hejuru mu nguni ku dukoni dutatu. Urabona ko ijambo monetization rigaragaye, rikandeho. Haraza ibisabwa kugira ngo ukore monetization kuri YouTube. Icya mbere ni ukuba ufite abasubscribers 1000. Icya kabiri ni ukuba abantu bagukurikira kuri channel yawe bararebye amasaha 4000, watch time. Icya gatatu ni ukuba email yawe wafunguriyeho channel yawe warayishyizeho ubwirinzi bukomeye bwa two step verification. Icya kane, kugira ngo channel yawe yemererwe gukora monetization, igomba kuba itarakoreweho amakosa yo kwica amabwiriza agenga YouTube. Aho urabona subscribers n'amasaha umaze kugira, niba warakoze two step verification cyangwa nta makosa wakozeho haravivuye. Ukeneye videwo zijyanye n'iyi wazisanga hasi aha y'iyi videwo muri description yayo. Nitwa Jean Claude Nsengiyaremye, ndabashimiye. Mukomeze mukanda subscribe kugira ngo turusheho gukorana neza.